ikaze cy'ikiganiro ejo heza iyi ni Isango Star TV mu kiganiro ejo heza dusura abantu batandukanye bafite ibyo bakora ariko cyo kindi gihenderewe abari kureba se igitekerezo cyavuye kugira ngo bafasha urubyiruko kwiteza imbere no guhanga umurimo kugira ngo kuri ubu none turi mu Gatsata mu mujyi wa Kigali ahakorera uruganda rwitwa Dream Right tugiye kureba se ibyo uruganda Dream Right rukora ibiki rukora produit zikomoka ku mpu nise nibindi bikorwa bitandukanye bakora katurukurikire umuyobozi w'icyo kigo Dream Right ibyo bakora mu kiganiro ejo hezanye siho oje mujye kure nitwa Kanziga Agnes nkaba ntuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gaskata tukaba dukora ibintu bikomoka kumu inkweto za sandari n'amabaga n'imikandara n'amasandari n'inkweto zifunze tukaba twaratangiye muri 2016 nibwo twatangiye uruganda rwitwa Dream Right noneho dutangira dukora amasandari gusa iyi ngiyi 2019 2018 twatanzemo amasatifiketi y'abantu batari hasi y'ijana tuyifashijwemo n'ikigo cya WDA baradufashije kugira ngo babashe gutanga izo mpamyabumenyi mu by'ukuri yewe izi sandari zizwi ku izina rya Masai ntabwo ari sandari zibonetse zose nk'uko mwumva made in Rwanda ahubwo abantu bose bazi ko zitwa Masai izi Masai rero yewe nagiye kuzigira muri Kenya mbonaho na certificate maze kubona certificate ndavuga ubu bumenyi maze kubona ntago nabwicaza reka mbujyane wacu mu Rwanda mbashe gushinga umushinga ubijyanye na Masai ariko icyo gihe hari abanyamahanga bazizanaga bakazizana bakazicururiza hano mu Rwanda byamaye imbaraga nyinshi cyane kuko bari bazizi naga ari ubwa mbere nari nzizanye ahubwo nasanze ziri ku isoko shyiraho imbaraga noneho zo kuzikorera hano mu Rwanda kugira ngo natwe tugire made in Rwanda ifatika akarusho twebwe izacu nuko dukora iby'iwacu kandi abanyarwanda bakeneye kwambara iby'iwacu bwite ahubwo bitavuye mu mahanga naho ubundi karite genda tekereza ko ufite ijana ku ijana kubarusha ahubwo kuko iyanjye umuntu arayambara kugeraho imyaka itanu ishobora gushira idacitse itazanye ubunenge ureke gushaza gusa ndumva ariko karusho kanjye agashya kaba karimo n'ama design kuko aho icyo gihe niga nagerageje gushakisha ubundi bumenyi buhambaye cyane ngiye nkakora ama design atandukanye nayo nize icyo gihe nkaba nakwandikiramo u Rwanda FPR nkaba nakwandikiramo APR bitewe n'agashya cyangwa umukiriya yifuza nshobora kubimukorera kandi mu rukweto nabishyiramo ubwo rero uruva ko ari agashya kuruta ibyo nize na mwarimu yanyigishije njya gutangira natangiranye n'igishoro cy'ibihumbi ya 35 nibwo natangiye nangirira mu kazu gatoya cyane nangirana n'umukozi umwe wenyine ngerageza gushaka ibikoresho n'imashini ndatangira ndakora icyo gishoro rero cy'ibihumbi 35 nicyo cyagiye kizamuka kigera ku bakozi batanu ngera ku bakozi icumi ngera ku bakozi ijana ndazamuka ngera ku bakozi 600 uretse ko ari iki gihe cya COVID abenshi twabagabanyije ariko nari mfite abakozi nka 600 biba ngombwa ko tubagabanya ariko igishoro natangiranye n'ibihumbi 35 rero n'abandi batangira ku gishoro gikeya cyane nk'abo ngabo twigishije bagiye
nkasaba ubujyanama ngenda mbabwira ubujyanama uko umuntu yatangiye babasha kubikora kandi biragenda neza. Uburyo dukoresha kugira ngo produit yacu ibashe kumenyekana, hari sales manager ubasha kujya gukora marketing akagenda agera inzu ku yindi cyangwa mu masoko akagenda atwaye izo nkweto zacu kuko ziba zifite n'ikirangantego cya Dream Right cyacu bwihariye, ku buryo navanga nkajya Cyangugu mbonye urwo rukweto menya ko ari urwanjye, nta wundi muntu ufite kashi imeze nk'iyo logo imeze nk'urwo rukweto. Niyo mpamvu rero hari mu manager marketing ushobora kujya gukora marketing ikabasha kugera ku isoko. Guma mu rugo rero icyo yanyigishije ikintu cyo kwizigama kugira ngo wenda amafaranga n'uyafate yose ngo uyasesa kure, ahubwo ugomba kwizigama agace kose ufite ukabasha kukabika, waba wakoze urukweto ukabona aho akanyungu gatoya ugomba kuryaho makeya ayandi ukayizigama kuko ntabwo ubuzi ejo uko bizaba bimeze. Rero guma mu rugo byadufashije gutekereza cyane no gutekereza ese uru rukweto rwacu twarukora gute, rwaba rwiza gute, twakongeraho kandi kahe karusho, bikaba ngombwa yuko dushaka izindi material cyangwa iyindi miti kugira ngo tubashe kuyisiga rubashe kugaragara neza cyane. Ndatekereza ko guma mu rugo ari cyo kintu cyamfashije kugira ngo mbashe gutekereza nari mu kazi kenshi cyane. Nakoraga izi za masayi nk'abantu baza kunsura hano kuri tere ku ruganda bakaza bakambaza ese ntaza abagabo ufite, ubundi nakoraga amasandari y'abagabo, nkakora amasandari y'abana b'abahungu, nkakora iz'abagore, nkakora iz'abakobwa, nkakora iz'abana, ariko nkagenda ku kintu kijyanye n'amasandari gusa. Ariko nk'abagabo abenshi ntago bakunda kwambara amasandari, rero abagabo bageze aho ngaho bambaza ese nta mikandara mufite, naza abagabo mufite, biba ngombwa ko nabyo mbyongeramo. Nyuma rero niho naje gufata ubwenge buraguka shyiramo niza abagabo, ubu nazo ziragenda ku isoko nta kibazo. Mu by'ukuri inkweto y'abagabo aba ari uruhu ruri pure, ntago imu ziratandukanye, ariko ziriya zo urukweto rw'abagabo bigira percentage. Izi nkweto rero tuzikora kuri percentage ya 95%. Biragoye kuvuga ko warenga ku mutwe, ariko tugerageza kurwana nayo kugira ngo tubashe kwiyubaka. Ntabwo twarekera ngo COVID yaraje turerere gukora, ariko turagerageza dushyireho imbaraga, dushyireho imigambi, dushakishe hirya no hino amafaranga, twiyambaza amabanke, twiyambaza ama PSF. Urugaga PSF turabashimira. Nyuma ya COVID cyangwa muri COVID ntabwo bigeze bicara, baragerageje bakajya batuhamagara ese bimeze bite, ese bihagaze bite, ese twabafasha iki, bakadufasha kudutumira mu nama, bakadufasha kudushakira nk'abaterankunga, bakagerageza mbega kutuba bugufi. Mu by'ukuri turabashimira rero, ntago badutereranye, ni ababyeyi bazima mu by'ukuri. Cyemba ubusanzwe mbere ya COVID babaga bari bugufi yacu nk'uko n'ubu ngubu muri COVID bari bugufi yacu, ntago bigeze badutererana. Ubusanzwe twagiraga ikibazo tukabiyambaza bakabasha kudukemurira ikibazo twahura nacyo, bakabasha kudushyira hamwe. Nk'ubu hari benshi ntarinze, ariko twaramenyanye kubera Cyemba iyo ngiyo, tukabasha kumenyana, ukabasha kubaza mugenzi wawe icyo utashoboye akakugira inama bitewe na Cyemba yaduhuje. Ariko iyo uri wenyine ntago ubasha
kwirangiriza ibibazo byawe byose ariko iyo muhuye na mugenzi wawe mubasha kugirirana inama kandi mugenzi wanjye nta handi namubona uretse mubonye musanze muri cyenda. Mbere badufashije mu bintu bijyanye mbere ya COVID badufashaga mu bintu bijyanye no muri expo no kujya Tanzania baradutegeraga bakatujyana Tanzania ku buntu muri Kenya bakatujyana ibihugu byinshi cyane twajyaga yo kumurika ibi byacu by'iwacu made in Rwanda twabifatanishagwamo na Cyemba. Cyemba rero baba baje iwacu bakaza bakaduhereza amastade bakaduhereza amahugurwa ubumenyi bwinshi cyane mu by'ukuri twarakoranye cyane bihambaye amastade barayaduhaga y'ubuntu amahugurwa y'ubuntu tukagenda tukamarayo nk'ukwezi duhugurwa ku bijyanye na made in Rwanda ubumenyi mbega bwinshi cyane twabukuye muri Cyemba. Mu by'ukuri icyo nasaba leta ni uko bakwegera urubyiruko rwinshi cyane rukabasha kwihangira imirimo bakabasha kwikura mu bwigunge kugira ngo nabo ejo hazaza babashe kwibeshaho kubegera kubakangurira gukora icyo nicyo nasaba leta. Ikindi nasaba PSF cyangwa urugaga Chambre yacu mu by'ukuri iragerageza kutwegera cyane ariko hari abandi bakeya bakirimo kuvuka nk'abo bana nigishije nago Chambre wenda yaba ibazi cyane ariko byaba ngombwa nabo babegereye kugira ngo babashe kubazamura mu bijyanye n'ibikorwa byabo. Icyo nicyo nasaba Chambre. Icyo nasaba abakiriya bacu ni uko batwegera urabona ko dufite ibintu byiza cyane hari amasandari hari supra hari ibi binigi hari n'amaherena mu by'ukuri nta kintu mbega wagera muri Dream Right ngo ukibure ku kintu kijyanye ku bwiza bw'abadamu cyangwa ubwiza bw'abakobwa guhera ku mutwe kugera hasi ku birenge tuba tubifite rero twabasaba kugira ngo mubabashe kutugana kandi ni ku biciro bikeya cyane bihanitse ugereranyije n'ibituruka hanze twe turacuruza kandi tugacuruza ku biciro bikeya cyane bitari hejuru rero turabashishikariza kugira ngo baze batugana tubahereze ibyacu bya made in Rwanda. Nitwa Kanyindi Marwa nkora ibijyanye no kudubura amasaro. Nkungu urakareba hano baranje gushyiraho amasaro. Hano kaba gakeneye kugira ngo umuntu akadubura ashyiraho agatambaro kugira ngo ataza kwangiza uruhu rw'umukiriya ukambaye. Iyo byarangiye kuduburwa kaba kameze nk'uku nguku. Yego turabizi twese turi mu gihe kigoye cya COVID-19 ariko turagerageza tugakora. Kwe hari benshi bagabanyije mu bo dukorana aho twe bacyatugiye icyo turacyari gukora kwezi zose n'ingaruka za COVID. Ubundi mbere y'uko nza hano muri Dream Light naje ndi umunyeshuri naje nza kwiga ibi ngibi byo gukora inkweto nagize amahirwe ndabyiga mbona certificat ariko byahinduye byinshi mu buzima bwanjye kuko nibwo nari nyirangiza kwiga nize muri 2018 nibwo nari nyirangiza kwiga mpita nza ntangira kwiga hano nibwo natangiye kubibona hano akazi ndakora murabona ko ubuzima bwarahindutse cyane. Ndamushimira cyane kuba akikomeza kumfasha kwiteza imbere nanjye ubwanjye hari byinshi nagezeho mbikishije aka kazi ubuzima benshi barihebye nk'urubyiruko ariko twebwe turacyakomeza gukora tugakorera amafaranga tugakemura ibibazo bimwe na bimwe akarusho nanjye w'umukobwa mfite byinshi ndi kwikemurira umwanya wo kuvuga ngo ngiye gutega amaboko ababyeyi bacu. Abenshi turitinya tukavuga ko abantu bo mu Rwanda ntabwo bakunda ibintu byo hanze bumva made in Rwanda bakahita bumva ngo biriya ntabwo ari ibintu bifite kalite bakumva ko ibyanze byo bifite kalite ariko twebwe nk'abanyarwanda turashoboye dufite imbaraga dufite ubwenge
dufite n'ubumenyi dufite naho buduha dufite n'igihugu kidushigikiye nk'urubyiruko tugomba gushyiramo imbaraga natwe ubwacu tukiteza imbere. Aha ni ku ruganda mushobora kudusanga hari ya downtown dufite amaduka atatu dufite n'ari akunuza ibi bintu byo tubigurisha hari ku iposita niho wabe wadusanga ku iposita ariko inkweto zo tuzigurisha downtown noneho tugahereza abavanara baturuka hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu naho tubasha kugerayo babikuye hariya downtown cyangwa bakoresheje telefone bakoresheje email ahantu hose. Inomero mwatubarizaho ni 0783 30 23 43. Izo nizo nomero mwatubarizaho. Mu by'ukuri nsoza ntago nakwibagirwa gushimira Temba kuko niyo mubyeyi wacu niyo muterankunga wacu muri kino gihe. Turabashimira uburyo batwigiye bugufi bakadufasha bagadushyiramo ingabo bakatubwira tumukomeze mwihangane mukomere. Icyo nasaba leta rero ku bijyanye n'ubukungu bwagiye hasi cyane ndasaba leta kugira ngo idutekerezeho nkatwe abantu bakora ibijyanye n'umwuga kugira ngo babashe kudufasha kugira ngo bazahure ubukungu bwacu cyangwa gusubira hasi inyuma yacu bitewe ko twahuye n'icyorezo cya COVID babashe kudutera inkunga babashe kudushyiriraho ikigega cyabasha kutuzamura kugira ngo tubashe gukomera no kwiteza imbere twe gusubira inyuma. Turacya mu kiganiro ejo heza ngira ngo mwabyiboneye tukaduherereye muri Gatsata ahakorera Dream Right Limited ukabakora inkweto nziza cyane twabonye z'abagabo iki cyumweru ko twatumenyere ko inkweto za Masaya benshi mu muziko zituruka muri Kenya ari zose ziza mu Rwanda zituruka muri Kenya twabonye ko mu Rwanda hari uruganda rukora Masaya nibo bonye mu Rwanda bakora inkweto za Masaya kandi original iyo wifuza kwambara inkweto za made in Rwanda kandi zize cyane nko muri weekend wa inkweto zifunguye nakurangira muri Dream Right ukaba ariho wagurira nyine izo Masai bakora ngaha muri Gatsatangira ngumvishe n'amashami yewe bafite mu gihugu hatandukanye wabagana ukakoresha nyine ibikorerwa mu Rwanda Masai ndetse n'inkweto nziza cyane nyabwo mu nkweto nziza cyane bakora inkweto akambara n'imyaka 10 y'abagabo inkweto nziza cyane. Ikindi kiganiro ejo heza kadushimire PSF by'umwihariko chambre y'ubugeni ndetse n'ubukorikori ibadufashije kugira ngo iki kiganiro kibagireho kimeze neza tubashe no kugera ku bakora ibyo bintu tukorane nabo ikiganiro.